Ni mu rukiko rukuru tuvugana. Yego wahageze turavugana nandi. Ni rubanda. Rubanda tugufasha iki? Ndabasabye n'ukuri ikitumye mbahamagara no kugira ngo mudufashe rwose Kazungu ntazabatsinde. Kazungu ntazabatsinde murabona yaburanye yemera ibyaha sinzi n'icyo mumuburanisha sinkizi rwose kuko we yemeye ibyaha. Kose aramutse batsinze ibazo byaba bivutse muzadufashe muzamutsinde kose atazaduteka yadutogosa noneho yaturangiza kose mudufashe muzamutsinde kandi uzuri usise cyamutrije uje kose kose tushoboka kugira ngo rwose tukuri kimwe muri sosiye rubanda yeka kwivanga mu bijya kureba ako nakazi kurukiko. Ha ha ha!